Kristo nzahora ndi we mu bintu byose ngeze kugupfa ngendu mu Kristo mora mbihamya nawe igihugu cyose cyanseka. Nanone Yesu nashimwe inshuti z'umusaraba, nongeye kubasuhuza mu izina rya Yesu mwifuriza umugisha w'Imana. Buriya Imana ijya yifuza, ijya yumva kwifuza kwacu, kandi Imana ikaduha umugisha. Ushobora kuba mu buzima warabuze umuntu mwiza wakwigana ukamwigiraho, ariko burya muri Bibiliya babaho. Bibiliya hari abantu Imana yaduhaye ku buryo abo bantu ni ibyitegererezo by'abizera. Uyu munsi nasomye ijambo ry'Imana rirantangaza, ngira ngo ufashe nawe kuryumva. Twebwe uburokore bwacu ni uburokore nyine buba ahantu budakomeye. Agakiza kacu cyangwa se ibyo tuvuga ibyo kwita agakiza kacu ni ibintu bidafashe, bitakora ahantu hose. Ariko hari abantu muri Bibiliya bagiraga agakiza kazwi n'abanyabyaha ku buryo bagapimye, kagaragara ko kaba ahantu hose ku buryo ushobora kuba niba Buroni ukakirizwa. Twe rero dufite abantu rwose dufite agakiza duhungisha twanura, agakiza twanura imvura iguye, izuba ryaba ryinshi tukakanura, agakiza kadashobora guhangana n'imvura, ntigahangane n'izuba, ntigahangane n'ubukire, agakiza kadahangana n'icyubahiro, agakiza umuntu agira amafaranga kakaba karagiye yakomera kakaba kashizeho, agakiza mbese ni agakiza kagoye mwenda kugakiza, agakiza abanura nk'abanura umwenda. Twihuhira agakiza katanyagirwa, agakiza katashonga. Bibiliya ivuga ngo nubwo kwizera ngo nubwo izahabu ngo ari nziza igerageshwa umuriro, niyo mpamvu burya agakiza bakageranya n'izahabu. Izahabu ryica mu muriro ntishye, kandi ngeze izahabu narayibonye, ntabwo ari ukuyivuga. Nigeze njya hano ndayikorera, nigeze njya hano nkorera inka, nagiye mu gihugu kimwe cya Kongo nkora akazi, bampemba inka bamaze kuyimpa, hanyuma ngiye gutaha mu rugo nyitahana kuko ari kure, ariko njyana ku isoko bampa mu izahabu. Izahabu ndayizi rero, uburyo bayipimye rero ndakuzi, bayinyuza mu muriro ikavamo ari nzima, aho gashobora kukayangana. Twagombye kugira agakiza gaca mu muriro kakarushaho kuba keza, gaca mu bigeragezo kakarushaho kuba kazima, gakiza gaca mu runti gashye. Nashaka kuvuga umuntu umwe rero ugafite ni Daniyeli. Hari ubuhamya tugira ngo dusome mu buhanuzi bwe ibice bitanu umurongo waho wa cumi. Haravuga ngo hanyuma umwamikazi yumvise amagambo y'umwami n'abatware be yinjira mu nzu y'ibirori bariragamo, aravuga ati Nyagasani nyaguhoraho utekereza gihuguhagarika umutima ngo mu maso hawe hahinduke ukundi, kuko mu gihugu cyawe harimo umugabo. Ndagira ngo iri jambo rica karongo, harimo umugabo, harimo umukobwa, harimo umugore, harimo umwana. Mu gihugu cyawe harimo umugabo urimo umwuka w'Imana zera, ndetse ku ngoma ya So yabonekagwamo n'umucyo no kwitegereza n'ubwenge buhwanye n'ubwenge bw'Imana. Uva umuntu ni Daniyeli, kandi se umwami Nebukadinezari yamugize umutware w'abakonikoni. Ibaze, mwibaze akazi Daniyeli yari afite. Yari umuyobozi w'abapfumu, umutware w'abakonikoni, umutware w'abapfumu n'abakarudayo n'abacunyi. Aba bantu bose ni abanyabyaha ruharwa, ni abakozi ba Satani. Kuko muri uwo mugabo Daniyeli umwami yahimbye Belushazari habonetsemo umwuka mwiza no kwitegereza, yashoboraga gusobanura inzozi no guhishura ibihishwe no guhangura ibyananiranye. Nuko nibahamagara Daniyeli azasobanura impamvu zabyo. Abantu iyo batekereza Daniyeli bamufata ko Daniyeli yabaga mu rusengero, yayoboraga abarokore, yayoboraga abanyabyaha babigize umwuga, abakozi ba Satani, abacunyi, abapfumu, abakarudayo, ngo n'abaki bose, mbese abo bose ngo niwe wari umuyobozi wabo. Kubera iki yari umuyobozi wabo? Ni ukubera ko igihugu Daniyeli yari arimo nawe bamufataga ko nawe ari umwe muri ubwo bwoko, ko nawe ari umwe muri bo ariko ufite ibintu bihambaye. Reka tubigarure kwa Mose. Ntuzi ko Mose yageze kwa Farawo yakora inzoka nk'uko Imana yamubwiye, nabo bagakora izindi. Ariko
ikintu gikwiye gukomera kuri twe nuko inzoka ya Mose yamize izindi, ariko kuvuga ngo Mose yakoze inzoka itagitangaza kirimo ko ntayikoze wenyine. Igitangaza umva nshutize umusaraba, ibitubaho ni ngombwa, ibintu bikubaho nibimbaho nibyatubayeho nibizatubaho, ikibazo si bitubaho aho ko biza kurangira. Ntabwo rero igitangaza kiri ku nzoka Mose yacuze cyangwa se Imana yamuhaye kurema akoresheje inkoni, igitangaza kiri ku nzoka ya Mose yamize izindi. Daniyeli nawe kuba yobora abakonikoni n'abacuni n'abapfumu, icyo si ikibazo. Aga ikibazo ni uko Daniyeli Imana ye ikora iby'abapfumu, ibyananiye abapfumu. Ni muri cya gahiza gacu kamene gutyo. Mukira ndakomeje mu rugendo rwanjye, ibyino mwisi ndabinyuye, sigaye nifuza ibyo mw'ijuru. Genda umukristo gakondo yacu. Abantu benshi nabo bitwa abantu b'Imana, noneho kandi ntimushake kurenganya aba bantu b'Abaroni, nimufate namwe abanyamadini dufite ku isi. Iyo babahamagaye, iyo bavuze batabahagariye amadini, nuretse utekereza ko umuntu udafite idini adakwiye kuza. Hari n'igihe tuba ngo twe ntabwo turi idini, niba utari idini bizagaragarira hehe? Ntibazamenya ko utari umunyedini. Noneho twibuke ko niba hari ikigo cyari gishinzwe kwandika abantu bashinzwe ibintu bijyanye n'ubusabane n'Imana, cyangwa se bashinzwe ibintu bijyanye n'ibitagaragara, reka ariko iyo ministeri nyita aba bapfumu n'abanga twasomye hano ibyiciro byayo. Aba bantu babumvise ukuntu bitwa muri guverinoma ya Babuloni, bagomba kwandika ibi byiciro by'aba bantu, kuko nawe uramutse uri Babuloni, Daniyeli nawe yari umwe, ministeri y'ivugabutumwa yari yanditswe irandikwa, ariko abakonikoni, abapfumu, abakarudayo n'abacuni nabo baravuga bati natwe turerekwa turabona. Umwami rero we yagomba kuvuga ati ningira ikibazo cy'amayobera nzabahamagara. Ariko abari bamwegereye ni abangaba batatu, abakarudayo, abacuni n'abapfumu n'abakonikoni, ibyiciro bine. Iyo rero byananiraga bahamagaraga wa muntu w'Imana. Ubundi bintu bikwiye kunanirana kugeza ku rwego bamenya ko hari abantu b'Imana bahari. Ntabwo tuza mbere twe tuza nyuma byabananiye. Niyo mpamvu rero ngira nkubwire ngo ngusabire nange nisabira tugira agakiza kageragezwa tegashye. Noneho twebwe ingorane abarokore twanga umuriro utunyuramo w'ibitugerageza. Kandi iyo usomye muri 11 muri Matayo, iyo usomye muri Matayo usanga mu mibatizo nayo tugenewe kubatizwamo hari mu batizo uvuga 3:11 muri Matayo havuga umubatizo ngo w'umuriro. Haravuga ngo ngiye ndabatirisha amazi ngo mwihane, ariko uzaza hanyuma yange zabatirisha andusha ubushobozi. Ntibikwiye ko mutwaza no ku nkweto ze, niwe uzaba batirisha umwuka wera n'umuriro. Uzi uyu mwuka wera n'umuriro? Umwuka wera murawuzi. Umubatizo buriya ni itatu. Hari umubatizo w'amazi menshi, ubuse ngusobanura byinshi murawuzi. Niwo mwuka wera mwarawuzi. Niwo utarawubatizwamo ariko urawuzi. Uw'umuriro rero, uw'umuriro ni umubatizo, ni ibigeragezo bipima agakiza kawe. Ko Petero yabisubiyemo aravuga ngo ntumutinye ibibagerageza ngo bimeze nk'ikome ricanye imbere yanyu ngo bimenye kugerageza kwizera kwanyu ngo kubahesha ingorane ikomeye. Bivuze yuko rero kwizera kwacu kugerageshwa ibibazo n'ingorane. Abantu b'intwari rero bari muri Bibiliya, rero ngo nshaka kubabwira barimo Daniyeli, icyabageza bo bari bo nibyo banyuzemo. Muri make ikikugira uwo uriwe nibyo unyuramo, ikikugira uwo uriwe nibyo unyuramo. Niyo mpamvu wowe turi kuganira ijambo ry'Imana kugira ngo ibyo uri kunyuramo nibyo bizakutuma ukayangana. Ubundi umurokore agomye guca mu byo anyuzemo niyo byaba bizwi n'abandi. Hari n'igihe tuvuga ngo duce mu bintu abandi batamenya, hari igihe duca mu bigerageza umuntu wese akabimenya. Ariko ikibazo birangira bite? Birangira dukayangana.
niyo mpamvu Daniyeli rero tuje kumubona ko umwami kaza mutangiye ubuhamya aravuze ngo ku ngoma ya so hari habaye icyunda ahantu bari banyishije ibikombe Nebukadinezari yazanye umuhungu we rarabinywesha abinywishije Imana irarakara irakayiza na kaganza gaciye karandika kavuga ngo iminsi yawe yo kubahira rangiye ikikomeye ni igihe cyabaye bahamagaye abapfumu ngo bavuge ibyanditse ku rugo rusika birabananira ariko umugore aravuga ati ku ngoma ya so hari umugabo ugira umwuka wera niyo mpamvu iyo tuvuga umwuka wera mu buzima bwacu bwa buri munsi icyatsi Daniyeli ashobora kuyobora abapfumu ntagire icyo bimutwara nuko afite umwuka w'Imana uba muri we kandi yakoraga akazi ke neza ka politike kandi akaba n'umurokore bivuze ko umuntu ashobora kuba umunyepolitiki akaba n'umukirisitu kandi mwiza twere ko dufite akakiza kafite ikibazo turahunga turiruka tukumva ko bitashoboka ariko Daniyeli yari afite akakiza kizewe ku buryo Imana imwirata ndetse uzasanga Daniyeli Imana yamubwiye ngo uzahagarara mu mugabane wawe niwe mugabo utagira inenge muri Bibiliya muri Bibiliya hari abagabo benshi ariko Daniyeli nta nenge agira ariko yakoraga akazi kabi guhagararira kuba ari uyoboye abapfumu bose nawe ubyumve sinzi nawe ibyoboye cyangwa ibyo uzashinga kuyobora ariko yarayoboye abapfumu abakonikoni ababumvise n'abakarudayo ariko umwuka w'Imana akaba muri we Yosefu aho yabaga kwa Potifari ntugire ngo yabaga mu materaniro yabaga mu rugo rufite ibibazo ririmo umugore w'umuhehesi ubyo nibyo murabizi ariko umwuka w'Imana akaba muri cy'umwuka w'Imana be mu buzima bwacu aho waba uri hose uko uhitwa nibyo unyuramo nuko bisa n'amazina yabyo icy'ingenzi gikomeye n'imbaraga ufite zo kubinyuramo Imana iguha umugisha agakiza kawe kaba gakiza katacha mu mazi nkugashye birivuga ngo urimuca mu mazi ntacyo ntaga amazi abatembana nimuca mu runtu bizabatwara ntaga yari amazi asanzwe ntaga abyo bavuga ngo ni amazi yikize bibiri kavuga ngo ibice biringa muri Matayo ngo umuntu ubatsinzuye ku rutare ngo imvura iragwa imivira atemba byose bikuta kuri iyo nzu ni kuvuga ngo ni ukwizera kwawe agakiza kawe Imana igufashe wowe ikibazo ufite ucyumve wowe ukakwitiranya ibintu mbana n'abantu babi none se abantu babi nyine se ni babi nyine wowe nube mwiza mbana badakijijwe wowe kizwa mbahantu habi nyine wowe hahindure impamvu Yesu avuze ngo muri umucyo w'isi muri umunyo w'isi uyu mucyo watse ufata ahantu h'umwishima hakaka reka Imana iguhindura umucyo aho uri wake bavuze ngo umucyo Imana baga kuri we kuri Daniyeli Imana iguha umugisha kwifurije kuba kugira gakiza katanurwa ikintu nkifu unyagirwa ugira gakiza gashobora guca mu muriro ntigashye kugira ngo bishoboke rero ukeneye za mbaraga z'umukara twakubwiye umukara arakenewe ntabwo umukara ari amahitamo ahubwo ni obligation ni recommandation Imana igufashe guha umwuka wera ushoboza kushyira mu bikorwa ibyo wemera urakoze cyane Imana iguha umugisha icyo ni kintu gihumuriza umutima wanjye kinyibagiza n'ibyago byose mu banduwe n'umwami Yesu genda umukristo uko ni kose maze n'intumirwa ngiye gupfa nzagira ibyinshi mu bitavugwa nzabona ihirwe Yendo mu Kristo uko ndi kose maze n'intumirwa ngiye gupfa nzagira ikishi bo bitavugwa nzabona ihirwe ngiye mu ijuru nzagira ikishi bo bitavugwa